reka twongere tubasuze cyane no mwese turi kumwe kuri radio ndetse na TV1. Tugeze mu gice cya kabiri cy'ikiganiro rirarashe nkuko bisanzwe iteka. Turi kumwe n'abatumirwa baturutse muri Amir mu kanya baza kudusobanurira icyo ari cyo, ariko nkunosheyeho naba nkubwiye ko ari nk'ihuriro ry'ibigo by'imari iciriritse. Ntabwo ari ibigo biciriritse, ni imari iciriritse, ariko nabo kuba ko iciriritse ntabwo kuba ko ifite agaciro kari hasi cyane. Ahubwo baza kudufasha gusobanukirwa iryo jambo. Hanyuma hakaba muri iyi minsi yateganijwe inama ebyiri, imwe ikurwego rw'igihugu ivuga ku bijyanye n'ubundi n'ibyo bigo n'akamaro bidufitiye n'uburyo byarushaho kuduteza imbere twebwe ababigana. Hanyuma kandi hakaba n'inama iri ku rwego rwa Afurika y'Iburasirazuba, mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba, East African Community. Nayo turaza kugenda tubiganiraho byose kugira ngo tuze kumenya ikigamijwe, hanyuma tuze kumenya igisabwa kugira ngo n'ibyo bigo tubiyoboke niba tukibereye aho, tunareba icyo abandi byabamariye. Nicyo turaza kugenderaho. Badufashe kubaga b'ibyuma tubone abatumirwa rero kugira ngo banabasuhuze, banabibwira icyo bagiye bashinzwe muri ibyo bigo, hanyuma tuze kugendana neza. Rero badufashe, turahera ibumoso bwanjye, ubwo wowe dukurikiye kuri ekara yawe urabona ari iburyo. Arabanza abasuze anatwibwira. Murakoze cyane. Nitwa Aimable Nkuranga, nkaba ndi umuyobozi nshingwabikorwa wa Amir. Amir nk'uko wari umaze kubivuga ni ihuriro ry'ibigo by'imari iciriritse bikorera hano mu Rwanda. Nkaba nishimiye kubana muri iki kiganiro. Murakoze cyane, tubahaye ikaze. Hari n'undi mutumirwa. Murakoze cyane. Nitwa Jackson Kwikiriza, nkaba nanjye ndi umuyobozi ushinzwe guhuza ibikorwa muri Amir cyangwa se Senior Programs Manager. Murakoze cyane. Nawe tuguhaye ikaze. Abo turi kumwe rero urababona ko ari abantu bari ku rwego rwo hejuru kabisa muri iri huriro, bashoboye kuba badusobanurira neza iri huriro icyo ari cyo, bashoboye kudusobanurira imikorere yaryo, ndetse bakanatubwira ibyo bigo ibyo ari byo n'inyungu dukuramo, niba hari ibihombo bibamo nabyo turabibabaza batubwire impamvu yabyo, ariko bakaza no kutubwira cyane kuri ziriya nama zombi ebyiri n'insanganyamatsiko zigiye zifite. Hanyuma reka duhere ku muyobozi kugira ngo iyo tuvuga Amir, wenda mutabaruka ashobora kuba azi Amir kuko si ubwa mbere Amir ije hano, ariko se umuntu udukurikiye haba kuri radio na televiziyo arumva ko Amir ari iki? Murakoze mutabaruka. Amir ni ihuriro ry'ibigo by'imari iciriritse nk'uko nabimaze kubivuga. Ibigo by'imari iciriritse mu gihugu wenda by'abantu bamenyereye twavuga nka za sako, izi sako z'imirenge, za sako zitari muri programme y'umurenge sako, twavuga za microfinance zindi zitandukanye z'ama limited companies, tugiramo n'ibyitwa microfinance banks, ni amabanki mu by'ukuri ariko atanga izo serivisi z'imari iciriritse. Mu gihugu dufite ibigo 457 bikora uwo murimo. Hanyuma ibyinshi muri byo bikaba biri muri iri huriro. Ni ihuriro ryagiyeho mu mwaka wa 2007, tumaze imyaka 12, rifite inshingano mu by'ukuri yo kubaka ubushobozi bw'ibyo bigo by'imari kugira ngo bibashe kugeza ku banyarwanda serivisi z'imari iciriritse mu buryo bunoze. Muribuka ko uwo mwaka wa 2007 wari uje ukurikira umwaka wa 2006 utari wagenze neza kuri urwo rwego rw'imari iciriritse. Niho hari habonetsemo bya bigo byigeze gufunga biturutse mu by'ukuri ku bushobozi butari bunoze, biturutse ku mikorere itari inoze. Hanyuma abari bari muri iyo sekiteri bose bari muri icyo cyiciro biyemeza gushyira hamwe ubushobozi, imbaraga kugira ngo bashake uburyo ibyari byabaye bitazongera, kugira ngo abagana ibigo by'imari iciriritse babonemo serivisi zinoze kandi zibashe kubateza imbere. Inshingano rero yari ukubaka ubushobozi, cya kabiri kikaba ubuvugizi. Muri uyu murimo wo gutanga serivisi z'imari iciriritse hari igihe hazamo ibibazo bikeneye ubuvugizi. Ihuriro Amir ni kimwe mu nshingano zaryo. Hanyuma ibindi ni uguhanahana amakuru. Hari igihe ikigo kimwe kiba gikora neza, gifite ibyo cyagerageje bikagenda neza, ikindi kigo gikeneye kukigiraho, ubwo ni imbere mu gihugu, ariko hari no guhanahana amakuru hanze y'igihugu, tukarebera ku bandi bafite urwego bagezeho, bafite ibyo baturengeje, tukabigiraho kugira ngo natwe ibigo byacu by'imari birushaho kugenda bikora mu buryo bunoze.
muri make numva ari iyo nshingano y'ihuriro ry'ibigo by'imari iciriritse. Muri iyi minsi ikintu dushyizemo imbaraga ni icyitwa imari idahutaza cyangwa responsible finance mu cyongereza. Ni ukuvuga ngo abagana bya bigo by'imari iciriritse babonemo serivisi zibanogeye kandi bazibonemo mu buryo butabasigira ingaruka n'imwe. Hari igihe muri serivisi z'imari iyo bidacunzwe neza ushobora gusanga umuntu wahawe iyo serivisi birangiye itamugejeje ku rundi rwego, ahubwo imusigiye ibibazo. Ibyo nibyo turimo kwirinda kugira ngo abagana ibigo by'imari iciriritse bahave bafite urwego bavuyeho hari urundi bagezeho mu nzira y'iterambere ryabo. Turaza kugaruka twibaza cyane cyane kuri iyo mari idahutaza, kuko hari abantu benshi tuzi bajegeye kubera ibigo bayobotse. Ariko mbere yuko tubigarukaho nagira ngo twifashishe na mugenzi wacu adufashe. Ubundi ijambo ibigo by'imari iciriritse, iyo ubonye umuntu ugaba ati wowe uraciriritse, akenshi aba ari umuntu ugayitse uri hasi kabisa, bati umuntu uciriritse usanzwe uri aho ngaho utereye aho ngaho. None ibigo iyo tuvuga ngo ni imari iciriritse niyo ngiyo igayitse? Bakoze Angeli, oya ntabwo ari iyo ngiyo igayitse. Iyo tuvuze imari iciriritse cyangwa se ibigo by'imari iciriritse, tuba dushaka gusobanura gushobora gufasha buri muntu mu cyiciro arimo. Mu magambo magufi, icyiciro arimo ajyane n'imari cyangwa se n'ikigo kigomba kumuha serivisi bijyanye n'icyiciro arimo. Reka nguhe nk'urugero. Hari n'igihe ujya nko mu kigo cy'imari bakakubwira bati twebwe dutanga n'urugero inguzanyo uhereye kuri miliyoni, n'urugero nguhaye. Ariko umuntu ukubwira ko atanga inguzanyo ahereye kuri miliyoni ntabwo bisobanuye ko nta muntu ukeneye inguzanyo y'ibihumbi 100. Ubwo n'urugero nanze. Cyangwa se hari igihe ujya mu kigo cy'imari bakakubwira bati twebwe amafaranga fatizo yo kuba yaba ari kuri konti yawe ni ibihumbi 10. Ibyo ntabwo bisobanuye ko ari nta muntu hari ufite 100 ashaka kubitsa. Iyo tuvuze rero ibigo by'imari iciriritse tuba dushaka gusobanura ko guha urubuga, guha amahirwe buri munyarwanda wese mu cyiciro arimo agashobora n'ubushobozi afite agashobora kugira ikigo cy'imari yagana cyamufasha. Niyo mpamvu amabanki manini yenda n'urugero nanze kugira ngo amanuke agere mu mudugudu runaka ashobore kujya gutanga inguzanyo, nawe urabizi biragorana. Ariko nk'umurenge sako bafite n'abantu bagize inteko rusange 3 muri buri mudugudu. Bisobanuye ko abo nibo bafasha noneho wa muntu ukeneye ubucuruzi buciriritse, ukeneye kuzigama amafaranga make afite, noneho cya kigo kikaba cyaha serivisi wa muntu kugera hasi ku mafaranga yo hasi afite, ndetse agashobora no kuba yabona inguzanyo bijyanye n'ubucuruzi ashaka gukora. Iyo tuvuze rero ibigo by'imari iciriritse tuba tuvuga bya bigo bishobora kwakira ubwizigame kugera no ku giceri amafaranga 100, ndetse igatanga n'inguzanyo kugeza ku bihumbi 50, ku buryo buri muntu akora ubucuruzi. Noneho ubwo bucuruzi bukagenda buzamuka, umuntu akagenda azamuka ahereye ku bihumbi 50 akajya ku bihumbi 100 akaba akagera kuri miliyoni. Noneho akagera kuri rwa rwego ashobora no kuba yakorana na bya noneho binini, ariko bya bindi yahereye muri bya bindi byo hasi. So ntabwo ari ukuvuga ko umuntu abaciriritse, ahubwo nicyo cyiciro arimo tugomba rero kumufashiriza muri icyo cyiciro kugira ngo ashobore kwizamura. Murakoze cyane. Reka wenda aho ngaho abantu barahumvise, reka tugaruke kuri ya mari idahutaza mwavuze. Ndakibaza kubera ko nzi ibigo by'imari bitandukanye abantu bayobotse birimo za sako twaribonye iyo ngiyo zajabana, ariko aho kugira ngo bibafashe kunguka no gutera imbere bikabadindiza bikanabasubiza inyuma amafaranga yabo yarariwe. Icyo ni kimwe. Cyangwa se bakaguza kuko muvuze ko no kujya ku 50 soko bayabona, ukeneye kurya neza agakoko agasimbukira kuri kigo akafata amafaranga arya inkoko cyangwa akagura byeri, ubwo sinzi niba bari kunguka. Ibyo bintu byabayeho twarabibona. Imari idahutaza muvuga ni iyi. Reka wenda nongeyeho hari nabo twabonye baterezwa imitungo guhera ku biri mu nzu babiterura babijyana, hagasigara umugore n'abana gusa bahagaze aho ngaho. Reka mpere kuri icyo waruhereyeho. Abagana ibigo by'imari iciriritse, ngira ngo mugenzi wanjye yaramaze kubisobanura ko ni imari iciriritse bitari mu rwego rwo kugayika, ahubwo bijyanye na mikoro ya buri muntu no kugeza kuri wa wundi wa mikoro makeya.
abagana ibigo by'imari iciriritse tubashishikariza gukoresha serivisi z'imari iciriritse mu buryo bubateza imbere. Nari mbihereye ku rugero warutanze, umuntu wajyayo ashaka kurya agakoko, ashaka kunywa byeri kugira ngo afatemo amafaranga yo kujya muri ibyo ngibyo. Tubashishikariza gufata serivisi z'imari iciriritse bazishora mu bintu bibabyarira inyungu, bibateza imbere. Umuhinzi ukeneye inyongeramusaruro, umubyeyi ushaka gushyira umwana mu ishuri, igikorwa gifite urwego kimuvanaho n'urundi kimugezaho, ibyo nibyo tubashishikariza. Hanyuma ku kibazo warubajije kijyanye n'imari idahutaza, nk'uko wari ubivuze, izi serivisi z'imari zigitangira, hari igihe wagira gutya umuntu agafata amafaranga, tuvuge n'amafaranga y'inguzanyo, akayafata wenda n'inyigisho, batamuhaye inyigisho zihagije, akayakoresha, kwishyura bikamunanira. Byamara kumunanira ugasanga umutungo we uratejwe, ugasanga ibyari biri mu masezerano yasinye na cya kigo cy'imari ntanabisobanukiwe neza. Niba handitsemo ko umunsi yakerewe rimwe bazongeraho inyungu z'ubukererwe, ugasanga ntiyigeze abimenya, akabishiduka, ibibazo bimuguyeho, bigatangira no kumugiraho ingaruka. Mu guteza imbere rero imari idahutaza, hariho amahame mpuzamahanga y'imari idahutaza, amahame asaba nk'ikigo cy'imari kugira ngo kibanze gisobanurire umuntu, kimusobanurire neza ibyo agiye gusinyira. Niba ari amasezerano y'inguzanyo agiye gusinya, ayasinye mu rurimi yumva, ayasinye yayasobanukiwe, ibyanditsemo byose abyumva, abizi, yabibwiwe. Ibiciro by'izo serivisi bihari byanditse, atari ukuvuga ngo umukiriya azatungurwa n'ibindi byari birimo atarazi. Harimo ko niba ikigo cy'imari kirebye wa muntu kigasanga atangiye kugira imyenda y'umurengera, hari umuntu usanga amaze kugera mu madeni amurenze kandi agikeneye gusaba ayandi, bakamugira inama uburyo yabisohokamo, atari ukuvuga ngo baramufasha kwinjira muri kwizirika umugozi urushaho kumuhambira kurushaho. Muri urwo rwego rw'imari idahutaza hariho amahame ku rwego rw'isi azwi, ageze muri 7. Ayo ngayo niyo turimo guteza imbere mu bigo byacu by'imari. Ibigo bikabanza bikisuzuma uko bihagaze bijyanye n'ayo mahame, hanyuma kandi bikagenda bivugurura imikorere yabyo kugira ngo bihuze imikorere yabyo n'ayo mahame mpuzamahanga atuma serivisi z'imari batanga zidahutaza umugenerwabikorwa w'izo serivisi. Murakoze cyane. Katugaruke kushinzwe ibikorwa. Ibi bigo tugize imana turababonye, nta kuntu tutari bubabaze kuri ibi bigo. Nibyo bifite aho bihurira n'abaturage benshi, bandi bufite ubushobozi bunini cyane, bagana amabanki nyine nk'uko mwabivuze manini, ariko babandi b'ubushobozi buke, wa wundi ucuruza inyanya akavuga ati ndabitseho 5 ku munsi, wa wundi wikorera igifuka 9 kumuhitana, ariko akavuga ati 1000 ndi bukizigane. Ibyo bigo nibyagana. Ibi bigo ko bikora ku bantu benshi kandi akenshi badafite uruvugiro ruhambaye, mu bigenzura mute kugira ngo bidatwara cyangwa se bidahombya abaturage, batabarira inote, mu bagenzura mute? Urakoze cyane Angeli. Iyo tuvuze kugenzura byo ubwaryo iryo jambo, tugomba n'ubundi kurisasira, yenda dusubiye ku nshingano za AMIR, nk'uko umuyobozi yari yabisobanuye. Cyane cyane twari dushinzwe ubuvugizi. Mukorera ubuvugizi ibyo bigo? Dukorera ubuvugizi ibyo bigo. Naho ababigana nabo tukabakorera ubuvugizi. Uvuga ngo dukorera ubuvugizi abanyamuryango b'ibigo, tugakorera ubuvugizi n'abanyamuryango bacu. Nuko byubatse. Kuvuga ngo AMIR ni ihuriro ry'ibigo by'imari. Icyo kigo cy'imari cyamutse gihuye n'ikibazo ubwacyo nk'ikigo cy'imari gikorerwa ubuvugizi. Yenda tuvuge ngo hari amabwiriza runaka yasohotse akaba bangamira imikorere yacyo, icyo gihe icyo kigo tugikorera ubuvugizi nk'ikigo. Mukayakora ubuvugizi mukabukora he? Noneho ubuvugizi tubukora hehe? Dufite abo twita abafatanyabikorwa. Abafatanyabikorwa adufatanyije, zaba inzego za leta, zaba inzego zikorera, tubikora binyuze mu buryo butandukanye. Dushobora kubikora binyuze ku mbuga nkoranyambaga ku buryo buri muntu wese ashobora kubibona. Dushobora gukoresha urubuga rwacu rwa website,
dushobora kwandika ama email, dushobora gukoresha za WhatsApp ku buryo bigera ku bantu benshi. Ariko ikindi dukoresha twandika izo twita position papers, dukora inyandiko tukayisobanura neza, noneho tukayigeza muri izo nzego bireba. Ikindi dukora inama twita stakeholder engagement meetings, inama ziduhuza n'abafatanyabikorwa bacu, tukaza noneho tugasobanura neza abafatanyabikorwa bahari, ndetse twatumiye na bamwe muri abandi bahagarariye abandi. Amiri ifite icyicaro i Kigali, ariko ifite uburyo inzego zayo zubatse zikabanuka zikagera ku karere, tukagira umuntu uhagarariye abandi ibindi bigo by'imari ku rwego rw'akarere. Nawe ni umukozi wa Amiri? Ntabwo ari umukozi wa Amiri, ariko afite imikoranire na Amiri kuko ahagarariye abanyamuryango bacu, ndetse tukagira n'undi uhagarariye abandi ku rwego rw'intara. Iyo hari ikibazo kigaragara ku kigo cy'imari mu karere runaka, akinyuza kuri rwa rubuga duhuriyeho cyangwa se akatwandikira kikatugeraho i Kigali, tukakigeza kubo kireba. Ubwo twaba tuvuganiye icyo kigo cy'imari. Ariko noneho katuvuge ngo hari ikibazo noneho kiri ku munyamuryango w'ikigo cy'imari, wa muturage Mutabaruka washyizemo amafaranga ye, akaba aje kubikuza bakamugenera kandi amafaranga araye. Urakoze cyane. Ese cya kigo cy'imari kiraza kubibwira Amiri kandi ari bo bateje ikibazo? Aho niho washaka kumenya neza. Aho ngaho ubu tuvugana Amiri ku bufatanye n'umushinga ukorera muri Amerika witwa SIP Network, hari umushinga dushyira mu bikorwa umaze imyaka 3. Twashyizeho system cyangwa se system mu Kinyarwanda uburyo ushinzwe kwakira ibibazo abakiriya cyangwa se abanyamuryango. Iyo muzi abanyamuryango ngo kubera ko harimo na SACCO. SACCO ni umunyamuryango w'ikigo cy'imari, ntabwo tumwita umukiriya. Umunyamuryango cyangwa se umukiriya w'icyo kigo cy'imari afite amahirwe yo kuba yanyuzamo ikibazo afite kikajya ku kigo cy'imari. Ikigo cy'imari kitakemura icyo kibazo mu minsi yagenwe muri ya system ingahe icyumweru, kuko icyumweru ni cya gihe yacyohereje kikagera ku mukozi ugishinzwe, umukozi ugishinzwe atagikemura kikajya kumukuriye, umukuriye atagikemura, system ikacyohereza muri Amiri direct. Noneho Amiri ikagikemura bihereye kuri Amiri. Ni ukuvuga ngo usibye telefoni tugenda dutanga hirya no hino kugeza no ku rubuga rwa Amiri, aho umukiriya w'ikigo cy'imari afite uburenganzira buduhamagara, usibye email abanyamuryango bose bafite, usibye WhatsApp ashobora gukoresha, twashyizeho noneho n'iyo system aho umuntu ashobora kohereza ikibazo cye ari nta muntu yagishije inama cyangwa wabimenye. Utagikemura system ikacyohereza muri Amiri. Noneho Amiri igasubiza umuntu, ikamanuka ikajya ku kigo cy'imari, kavuga iti kubera iki uyu muntu amasezerano mwayamusinyishije mu Gifaransa kandi ari na Gifaransa yabisomewe nande? Kubera iki uyu muntu inguzanyo ye yarangiye nimumukure muri CRB mukamukimwishyuza? Kubera iki uyu muntu yishyuye amafaranga yagombaga kuyishyura mu buryo bugenda bugabanuka ariko akishyura amafaranga amwe kugeza inguzanyo? Ni ukuvuga ngo we atubwira ikibazo tukajyayo natwe tukamubaza akabona turagifite kandi atarazi uko cyazamutse, kuko ni system ibikora. Nk'uko warubaje rero, inshingano zacu nka Amiri ntabwo tureba ikigo cy'imari gusa cy'umunyamuryango wacu. Ikigo cy'imari kidafite babakiriya ntabwo gihari. So twebwe inshingano yacu nyamukuru ni ukureba bari abantu niba bafashwe neza, bakurikiranwa neza. Ikindi twababwira, dufite ikintu twita microfinance forum ku rwego rw'uturere hatandukanye. Aho niho duhurira byibuze nka rimwe mu gihembwe, tugahura n'izo nzego zitandukanye ku rwego rw'akarere, tukaganiriramo ibyo bibazo. Noneho tukabyose, niba ari umuntu ushinzwe amakoperative cyangwa se ibigo by'imari ku karere, tukaganira nabo bakatubwira ibibazo bihari, none tukagenda tukabivugana. Mu magambo magufi rero, ufite ikibazo umunyamuryango w'ikigo cy'imari, katuvuge ngo ni SACCO, katuvuge ngo ni ZR limited companies, afite izo nzira zose zitandukanye: email, WhatsApp, message. Ariko noneho twubatse icyo twita grievance resolution mechanism. Ni uburyo bwo umuntu ashobora koherezamo ikibazo cye tukakibona kuri Amiri mu gihe ikigo cy'imari cyangwa umuyobozi wacyo atashoboye kugikemura. Murakoze cyane. Ngira ngo wenda sorry gato asaga n'ugiye kubaza ikindi kibazo, ariko ntanze nk'urugero ku buvugizi bw'ibigo by'imari twahereyeho. Yarasobanuye neza ubuvugizi bw'umuntu ku giti cye nk'umunyamuryango, nk'umukiriya w'ikigo cy'imari iciriritse. Ariko noneho dufashe nka ubuvugizi bw'ikigo cy'imari, ubuvugizi bw'ibigo by'imari, nari nshatse kubisobanura neza nkoresheje nk'urugero. Mu minsi ishize hari
ikibazo cy'uko imanza zose tufate nk'urugero imanza zose zijyanye n'ubucuruzi zijyanye na serivisi z'imari imanza zose zikemurirwa mu nkiko z'ubucuruzi kandi mu nkiko z'ubucuruzi mu Rwanda ni nkeya. Dufashe nk'urugero ngira ngo inkiko z'ibanze z'ubucuruzi ziri muri Huye, Nyarugenge, ngira ngo na Musanze. Umuntu sako yabweye yagurije umuntu 200,000 kugira ngo babashe kuburana icyo kirego niba uwo muntu atarubahirije amasezerano byabasabaga kuza i Huye. Natekereza kuza i Huye uri hejuru y'ikibazo cy'200,000 ubwabyo ikiguzi kirimo urugendo igihe uzamara ukurikirana urwo rubanza bizarangira biruta ya mafaranga. Tumaze kubona ko ari ikibazo ihuriro ry'ibigo by'imari iciriritse ryabigejeje ku nzego zibishinzwe. Ubu uyu munsi icyo twishimira ni uko icyo cyakemutse. Ibirego byo mu serivisi z'imari iciriritse byemewe kujya mu nkiko z'ibanze ziri henshi kurusha inkiko z'ubucuruzi. Hariho yewe n'ibikemukira mu nteko z'abunzi. Twishimira yuko ubwo buvugizi buba bwakozwe. Nari nshatse kutangaho urugero kugira ngo byumvikane uburyo ihuriro ry'ibigo by'imari iciriritse rijya rikora ubuvugizi ku kibazo runaka kibangamiye imikorere y'ibi bigo bitanga izi serivisi. Harimo ibintu byinshi wenda reka mbendekeye aho kuri urwo rugero. Nagira ngo gusa nsobanure ko iyo bibaye ngombwa hari ikintu runaka kibangamiye imikorere y'ibyo bigo babigeza kuri Amir ikabigeza ku nzego zibishinzwe bigafatirwa ibyemezo. Murakoze cyane. Reka dufate akanya gato dutumikira abadutumye hanyuma nitugaruka turaza kureba ku nama noneho ziteganijwe ndetse no ku munsi wahariwe ibigo by'imari iciriritse no ku nama iteganijwe tuze kureba zigamije iki, ese zizaba zivuga ku biki, bizaba bimeze bite. Ni mu kanya. Vuga no stop na Tera Story. Gura paki imara iminsi 2 ku mafaranga 300, iy'icyumweru ku mafaranga 1000 cyangwa iy'ukwezi ku mafaranga 3500, maze uhabwe iminota utamara no guhamagara wa murongo wundi udahenzwe. Kanda akanyenyeri 255 akanyenyeri 4 urwego utere Story. Airtel, umurongo ukoreshwa na benshi mu Rwanda. Kwihutisha kubaka ubushobozi bw'abagore n'urubyiruko binyujijwe muri gahunda y'ubukungu itarobanura niwo musingi w'iterambere ry'u Rwanda na Afurika muri rusange. Ni kubw'iyo mpamvu ihuriro ry'ibigo by'imari iciriritse mu Rwanda Amir ku bufatanye na East African Microfinance Framework n'abandi bafatanyabikorwa guhera tariki 21 kugeza tariki 22 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka wa 2019 muri Nobleza Hotel ku Kicukiro izakira inama ihuza ibigo by'imari iciriritse muri Afurika y'Iburasirazuba ariyo EMS 2019. Muri iyi nama abanyamuryango ba Amir mu Rwanda ndetse n'abaturutse muri East Africa bakazigira hamwe ibijyanye n'iterambere by'ibigo by'imari iciriritse, kurebera hamwe inzitizi ndetse no gushakira hamwe ibisubizo kuri byinshi bireba uru rwego. Iyi nama ya EMS 2019 biteganyijwe yuko izitabirwa n'abafatanyabikorwa batandukanye basaga 400 banyamuryango ba Amir. Ntimuzacikwe muri iyi nama kuko ibizigirwamo bizaba ari ingenzi ku iterambere ryacu. Niba ntabyo waruzi reka mbikubwire pe, nutekereza capati iryoshye, irindazi riryoshye, biswi iryoshye, pizza iryoshye, keke iryoshye, uzahita utekereza ifarini y'umwimerere ya mbere muri East Africa ya Azania. Ifarini ya Azania ni ifarini iryoshye bihebuje pe, iri ku giciro cyiza kandi iri mu bigero bitandukanye. Wikwihenda, gura ifarini ya Azania maze urebe ukuntu wunguka. Iyi farini ikaba iva mu ngano ya mbere ku isi, ihingwa mu Budage, Canada na Estonia. Ikaba ikorwa n'uruganda Azania mu ikoranabuhanga ryo mu rwego rwo hejuru hano mu Rwanda mu cyanya cy'inganda Masoro. Azania ishema ry'umuryango, ishema ry'u Rwanda. Azania.
iraboneka mu Rwanda hose ku giciro cyiza. Reka tugaruke rero mbere yuko twinjira wenda kuri izi nama zigiye ziteganijwe. Hari umuntu waruvuze ati utubariza abo bagabo nk'ikigo cy'imari kiramutse gihombi kigahombana amafaranga y'abanyamuryango, ese mwebwe nka Amir mubikora biki? Hari ingero zagiye zitangwa z'ibigo by'imari cyane cyane za sako zagiye zijegajega kubera kudatanga neza amafaranga y'abaturage, kutacunga neza. Hari ikigo twigeze kumva njye n'isonga Kafisonga, ukumva nacyo ni ibindi bibazo bikomeye cyane. Ahangaha mwifata mute? Murarebera mugakora ubuvugizi bw'abaturage, mubukora hehe? Bigenda bite? Urakoze. Nababwiye tugitangira uburyo Amir yatangiye n'ibihe yatangiriyemo, byari ibihe birimo amasomo menshi atuma abantu batakongera kurindira kugira ngo bimere nk'uko byabaye muri icyo gihe. Ubu muri iyi minsi hariho ikigega gisubiza umuntu wese waba yaburiye amafaranga ye mu kigo cy'imari. Ni ikigega cy'ubwizigame kiba muri banki nkuru y'igihugu, mu cyongereza cyitwa Deposit Guarantee Fund. Ni ikigega cy'ingwate y'ubwizigame. Ni ukuvuga ngo umuntu wese mu kigo cy'imari ufitemo amafaranga atarengeje 500,000, niko itegeko riteganya, niko itegeko rigira. Iyo ikigo cy'imari bibaye ngombwa ko gifunga amafaranga ye arayasubizwa mu gihe ngira ngo hateganywa iminsi 60, bitarenze iminsi 60 umuntu aba yamaze kubona amafaranga ye. Ubu abakiriya ba Kafisonga nibwira ko muri iyi minsi barimo babona amafaranga yabo. Ibyo ntabwo biri mu bigo by'imari iciriritse gusa, ahubwo n'amabanki. Ni ikigega gishyirwaho amafaranga biturutse mu bigo by'imari iciriritse, ariko n'amabanki ashyiramo kugira ngo umuntu wese uzigama mu Rwanda niba ahuye n'icyo kibazo ikigo kigafunga kubera imikorere mibi ye kuburiramo amafaranga ye. Ubu rero namara impungenge abitabira ibigo by'imari yabiciriritse yaba n'amabanki ko igihe bibaye ngombwa, igihe habaye ikibazo nk'icyo ngicyo batazaburira mu mafaranga yabo. Warubajije uruhare rwa Amir hamwe n'abandi bafatanyabikorwa hamwe na banki nkuru y'igihugu bari mu bakurikirana uko amafaranga yashyirwa muri icyo kigega n'uko akoreshwa. Ni muri urwo rwego ngira ngo ni ubwo buryo namaramo impungenge abantu. Umuntu yakwizera ko abo muri Kafisonga bari kuyabona rwose? Ngira ngo cyaba ari ikibazo cy'amatariki, kuko hari igihe mwavuga ati bari kuyabona wenda batari kuyabona, mu kanya musohotse hano mukabasanga no ku muryango. Nagira ngo ngire ikintu nongeraho. Umuntu abajije ikibazo cyiza, ariko kubera ko abatwumva ntabwo ari uwo muntu ukibajije gusa, baba basanzwe bakibaza wenda, nta nubwo ari umukiriya gusa, ahubwo abatwumva harimo n'abacunga ibyo bigo by'imari. Nubwo icyo kigo gihari, nubwo byashyizwe bihari byateganijwe, ariko abantu batumva ko ari umuntu akiyumvisha ko ningira icyo nkora abakiriya bazasubizwa amafaranga yabo. Hari ikigega kizamenamo. Nagira ngo tubwire abadukurikiye ko ibyo kugira ngo ikigo kigere kuri urwo rwego ntabwo ari ibintu byoroshye. Hari amabwiriza, hari ibigo bishinzwe kugenzura imikorere yabo, hari amategeko, ndetse n'abo bakiriya turabashishikariza ko batatuma icyo kigo kigera kuri urwo rwego, kuko icyo kigo ntabwo kigera kuri urwo rwego umunsi umwe. Ni urugendo biba byaragiye bigaragara, hagaragazwa ibimenyetso, hakorwa ubugenzuzi. Natanga inama rero ebyiri. Iya mbere ni uko nagira inama abacunga ibigo by'imari ko bakubahiriza amategeko nk'uko ashyirwaho, bagakora neza, batanga serivisi ku banyamuryango babo cyangwa se abakiriya babo, kugira ngo bashobore kugera kuri ya ntego bagomba kwigezaho yo kuzamura abantu. Icya kabiri ni uko noneho n'umukiriya w'icyo kigo cy'imari namushishikariza gukoresha uburyo bwose butandukanye bwo gutanga amakuru kugira ngo icyo kibazo gikumirwe hakiri kare. Uburyo atwandikiye iyo message, telefoni zacu turaza kuzitanga dusoza ahangaha, n'izindi nzego zitandukanye, akatubwira hakiri kare icyo kibazo kigakumirwa, aho kugira ngo bajye gutegereza wowe wari wigize mufite ikigo cyane, mufite aho mukura amafaranga, none utangiye gutegereza ngo bazaguhereze. Ntabwo dukwiriye kugera kuri urwo rwego. Agize neza
nari nahise ngera hariya kubera ko ni icy'umuntu wari waje ngo hakorwa iki. Ariko nk'uko mugenzi wanjye bivuze ni urugendo rurerure. Hari ibipimo ibigo by'imari iciriritse bisabwa, hari ibipimo ngenderwaho bisabwa kugira bicungwa umunsi ku wundi. Ibyo bipimo abacunga ibigo by'imari iciriritse barabizi. Ni ibipimo biba byarashyizweho na banki y'igihugu, banki nkuru y'igihugu ishinzwe ubugenzuzi. Ibyo bipimo iyo wabyubahirije ntabwo urinda ugera hahandi. Ariko rero nubwo hafatwa ni nko mu buzima busanzwe bw'abantu, nubwo hafatwa ingamba abantu bagakingirwa, abantu bakivuza, harugera ku munota wa nyuma agapfa. N'ikigo cy'imari nuko nubwo haba hari ibyo bipimo, hari ingamba zo kubicunga umunsi ku wundi, kubikurikirana, hariho aho bigorana bikagera hanyuma. Wari watanze urugero nk'urwa Kafisonga, iyo byageze aho hanyuma naho hari icyateguwe cyo kugira ngo umuntu ugezeyo nawe atabura atabura umutungo we yari yarabikije muri icyo kigo cy'imari. Ariko ubundi hari n'ikintu kandi turi mu gutaruka. Ni iki kigenderwa ngo ikigo cyemezwe nk'ikigo cy'imari iciriritse? Ese Mutabaruka nifite ku noti zanjye nshobora kuza haba ni nashinze ikigo cy'imari iciriritse? Ese ibimina ko tumara ibimina bikomeye? Yego. Ibya bimina nabyo ni ibigo by'imari iciriritse. Urakoze Mutabaruka. Ngira ngo iyo tuvuga ibigo by'imari iciriritse, aha turimo turavuga ibigo by'imari iciriritse bifite uburenganzira byahawe na banki nkuru y'igihugu bwo gukora mu gihugu, bita license. Kugira ngo ubone ubwo burenganzira hari ibisabwa. Hari amafaranga nk'uko wari uyavuze, hari ibipimo runaka bitewe n'icyiciro cy'ikigo ushaka gufungura, kubera ko nabyo birimo ibyiciro bitandukanye. Ariko sayo gusa, ntabwo ari amafaranga gusa asabwa, bisaba ko uba ufite systems, uburyo imikorere yubakitse bigaragara, inyandiko zizagenga imikorere, aho gukorera hanogeye uwo murimo. Bisaba ko uba ufite abazawukora babanza gusuzumwa, abakozi ubwabo barasuzumwa bakareba niba bafite ubushobozi, bafite ubunyangamugayo, bafite ubunararibonye buzabashoboza gukora iyo mirimo. Si abakozi gusa, n'abayobozi ku rwego, noneho navuga ku rwego rw'inama z'ubutegetsi, abayobozi ku rwego rwa board, abayobozi bareberera cya kigo bari hejuru y'ubuyobozi bw'umunsi ku wundi muri icyo kigo, nabo ubwabo barasuzumwa bakarebwa ko babifitiye ubushobozi. Hanyuma wamara kuzuza ibyo bisabwa, hari urutonde rw'ibyo bisabwa, ubu nibwo uhabwa icyemezo na banki nkuru y'igihugu. Turimo turavuga rero ibigo by'imari iciriritse, tuvuga ibyo ngibyo bifite uburenganzira bwo gukora. Waruvuze mu bimina, harimo ibimina bikora koko binakomeye, ariko ibyo ngibyo bifatwa mu biri informo. Mu cyongereza dukoresha iryo jambo rya informo. Ni uburyo abantu bafite uko baziranye, bafite uko begeranye, babasha kwihuza bagahanahana. Ariko akenshi abo ngabo usanga ahubwo aba ari abakiriya cyangwa ari abanyamuryango bya bigo noneho bifite uburenganzira bwo gukora. Hari n'abavuga ko ibimina burya ari nk'ubwisungane. Ni ubwisungane. Ahubwo ko benda bishaka kwishyira ubwo bwisungane bushaka guhuriza hamwe ayo mafaranga bukaba umunyamuryango w'ikigo cy'imari. Cyane rwose. Usanga nahenshi ari uko bigenda. Ndetse ni na kimwe mu byo tuzaganiraho tugarutse kuri za nama noneho ni kimwe. Nagiye ngo tuhite tunazizera icyarimwe. Duhere noneho kuri uriya munsi wahariwe ibigo by'imari iciriritse hano mu Rwanda. Uriya munsi uteguwe ute? Uzavugirwamo iki? Nibyo ngiye kuvuga. Uriya munsi ni umunsi ngarukamwaka dusanzwe tugira, witwa Rwanda Microfinance Day. Mu myaka yatambutse twajyaga tugira ibyo bita Rwanda Microfinance Week, tukamara icyumweru cyose. Ariko icyumweru mu by'ukuri twabaga twibanda kuri buri ntara. Umunsi umwe kuwa mbere tukaba turi mu ntara, kuwa kabiri intara eshanu tukarangiza icyumweru tuzisoje, tuganira ku bibazo abagana ibigo by'imari iciriritse, uburyo barushaho kunogerwa na serivisi bahabwa mu bigo by'imari iciriritse, tuganira ku bibazo bigera ku bigo by'imari iciriritse, ibikeneye gukorerwa ubuvugizi, tuganira ku byagezweho. Haba hari ibyagezweho twishimira, bamwe bakeneye kwigira ku bandi, tuganira
tuganira ku bintu bitandukanye biri muri uru rwego rw'imari iciriritse. Muri uyu munsi rero uteganyijwe ku itariki 20 ni kuwa gatatu, uzabera hano mu karere ka Kicukiro muri hoteli yitwa Nobleza, niho tuzaba twahuriye n'ibigo by'imari iciriritse byo mu Rwanda muri ya makategori, muri bya byiciro byose navuze bibigize, niho tuzaba twahuriye. Ubwo n'abayobozi babyo ariko ntiduhura n'ibigo by'imari iciriritse gusa, ahubwo hariho n'abandi bafatanyabikorwa b'ibigo by'imari iciriritse. Haba hariho abafatanyabikorwa bo mu nzego za leta zifite aho zihuriye n'ibigo by'imari iciriritse, haba harimo abaturuka mu miryango nterankunga ifite aho ihurira n'imari iciriritse, tugahura tukaganira ku buryo, tuzaganira uburyo urwego rw'imari iciriritse ruhagaze mu Rwanda, tuzaganira ku mari idahutaza yindi nigeze kuvugaho, tuzaganira uburyo twarushaho kunganirana na bya bimina y'amatsinda mato mato twavugaga. Hariho muri iyo miryango nterankunga hariho ama ONG menshi agenda akamobiliza abaturage, akoramo akazi keza rwose ko kumobiliza, gushishikaza abaturage babandi ba mikoro aciriritse banitinyaga, batatinyukaga kwinjira mu bigo by'imari, bakabegeranya, bagatangira bahanahana ibiceri, bakazageraho bagurizanya, babahama amasomo ajyanye n'iby'imari, ibyo twita financial literacy, ituma noneho igihe bagiye kwinjira mu bigo by'imari aba ari abantu bigishijwe, bazi neza icyo bakeneye, bazi neza icyo bashaka. Tuzaganira uburyo rero guhuza ayo matsinda n'ibigo by'imari byajya bikorwa mu buryo bwiza, mu buryo buboneye. Tuzaganira ku bijyanye n'ihanahana ry'amakuru ku myenda. Mugenzi wanjye yigeze kuvuga ku bya CRB, ni ikigo gihurizwamo amakuru y'imyenda, n'ibigo byacu by'imari iciriritse bitangamo amakuru ndetse bigakoresha amakuru aturutsemo. Tuzaganira ku mikoranire y'ibyo, ku buryo twarushaho kunoza imikoranire n'icyo kigo. Numva muri rusange ari ibyo, kandi iyo twahuye gutyo n'ibibazo byaba bihari tugira umwanya wo kubyegeranyaho, tukabijyaho inama, tukanemeranya umurongo bifatirwa, tukemeranya ubuvugizi bikeneye gukorerwa kugira ngo turusheho guseriva, turusheho guha serivisi nziza abaturage bagana ibigo by'imari iciriritse. Umuntu ntabwo yabura kwibaza kuri uyu munsi, kuko abayobozi muzabona nabo b'ibyo bigo wenda bafite ingamba bazababwira n'ishusho bazabaha, ariko ubu ntiyabura kwibaza kuki se mutategura umunsi wo kwegera abakiriya. Niba ari umunsi w'ibigo by'imari iciriritse, muzegera n'abayobozi, ariko ntabwo muzegera ba nyir'imari. Kuki mutabegera? Akoze Angeli, ngo turusheho kujya tuza hano, kuko ibibazo ni byiza cyane. Ndumva abadukurikiye rwose bari buze kubona ubusobanuro. Ubaje ikibazo cyiza cyane, uti kuki noneho aho kugira ngo muhurize ahangaha abayobozi, mwamanutse mukajya no kwegera noneho abakiriya babyo cyangwa se abanyamuryango babyo. Turashaka ngo tukubwize ukuri yuko nkuko yari abivuze, mu myaka yashize twakoraga icyitwaga Rwanda Microfinance Week. Nkuko yabivugaga, twajya mu ntara zitandukanye tugahurirayo nabo. Ariko uyu mwaka twakoze ibikorwa bisa nkaho twarushijeho kwegera noneho abakiriya b'abiriya bigo by'imari. Ubu tuvugana tumaze kugeza muri ukwezi kwa 11 tumaze gusura ibigo by'imari iwabo aho bakorera, ibigo by'imari bigera kuri 150 tugera aho bakorera, kandi dufite abanyamuryango b'ibigo by'imari 347. Ariko ibigo by'imari 150 muri uyu mwaka twageze iwabo kuri ofisi aho bakorera, duhura n'abakiriya babo, duhura n'abakozi, tumenya uko bimeze. Ibyo twarabikoze. Uretse ibyo ngibyo, muri uyu mwaka tumaze kugera mu turere twose uko ari 30, duhuriza hamwe abayobozi ndetse n'abakozi b'ibigo by'imari ku rwego rw'akarere, tukaganira noneho tuganira tureba ikibazo kiri muri utwo turere, atari ukubifatira hamwe ku rwego rw'igihugu. Ibyo tumaze kubikora. Rero nk'uko wari ubivuze, impamvu twahisemo kugira ngo duhurire hamwe i Kigali umunsi tukawugira umwe, nuko mu by'ukuri twari twabikoze, twari twamanutse twagezeyo atari inshuro imwe cyangwa ebyiri, tujya kubasobanurira ibikorwa cyangwa se byiza dufite kuri AMI dushaka kubageza ku bakiriya babo, cyangwa se niba hari ikibazo gihari tukakigiraho iriya. Aho rero tutahatinze twarabikoze kandi duteganya kubikora.
ngira ngo muri uyu mwaka utarasoza dufitemo inteko rusange n'abanyamuryango bacu. Icyo gihe noneho haba haje umuyobozi watowe na bagenzi be ku rwego rwa koperative cyangwa se rwa sako n'ikigo cy'imari, tukahahurira tukaganira. Dufite umwiherero tuzahuriramo n'abandi bayobozi ku bindi byiciro. turabikora kandi tuzakomeza kubikora. Kandi tugarutse kuri kiriya yaravuze icyo warubajije kijyanye no kwegera abakiriya babiriya bigo, abaturage babigana, kuko nibo banyira amafaranga nibo banyira amafaranga. Icyumweru gisoza ukwezi kwa 10 dusohotsemo cyari icyumweru cyahariwe ubwizigame. Nacyo ni igikorwa tugira ngarukamwaka icyo twita savings week. Tuzenguruka mu gihugu hose duhura n'abanyamuryango b'ibyo bigo by'imari. Haba hari ahantu hatandukanye, hari aho tugera tufiteyo ibikorwa bijyanye no kwigisha abategarugori, abanyarwandakazi kugana ibigo by'imari no gukoresha neza serivisi zabyo. Aho ngaho tugahura nabo ngabo. Hari naho tugera tufite gahunda yo kwigisha abana batoye urubyiruko rukiri mu mashuri abanza n'ayisumbuye ibya serivisi z'imari, tukagera tukabaganiza tukababwira n'icyo ibigo by'imari byabamarira. Ahandi tugahura n'inteko z'abaturage muri rusange tukaganira. birakorwa se koko cyane ibyo muteganya kuzakora? Nababwira ibyo twakoze muri ibi byumweru bitambutse ibyumweru 2 bisoza ukwa 10. N'ibyo bikorwa twari turimo. Nuko uyu munsi twibanze kuri iyi nama tugiye kugirana n'abayobozi b'ibigo by'imari iciriritse. Tukivuga iby'inama, hari umuntu ubaje ikibazo kigaruka ku byo mwavuze mu kanya. Twari tubaze ati nka Kafisonga yarahombye cyangwa se n'abandi barahombye, wenda no mu nama hazazamo n'abari kuva mu bihombo cyangwa se n'abari kubijyamo nabo bazabahari babwiye ati twe turi kujya mu bihombo. Ariko hari umuntu aravuze ati se ko avuze ngo umuntu utarengeje 500 bamusubizayo, bivuze ko tutagomba kurenza kujya n'ibihomba baduha yacu. Ese yarengeje bigenda bite? Oya, ntago bivuze ko uyarengeje atagomba kujya mu kigo cy'imari. Icyo bivuze nuko no kugira ngo buri kintu cyose kigira aho gihera. Mu myaka yatambutse hari abagiye bahura n'icyo kibazo, leta ikarwana no kugerageza kubashakira yabo, bigafata igihe kubera ko ni ikibazo kiba kije kitaranateguwe. Ariko ubu noneho nibwo hafashwe ingamba z'uko ni nka rya hame rivuga ko kwirinda biruta kwivuza. Abantu bakubaka ibintu hakiri kare, noneho bakavuga bati reka dutangirire ku bantu turebeye ku bagana bya bigo, abantu bazigama b'amafaranga ba mikoro atari menshi, ubundi bazigama amafaranga ngahe. Hakorwa ubushakashatsi bigaragaza ko abenshi barimo bigeze ahagana nko kuri 90% bari kuri ayo mafaranga 500 gusubiza hasi. Nibwo itegeko ryatorwaga ryemezaga ko abo ngabo ikigo cyakurikiranwe cyaciye muri bya nzira yose twahoze tuvuga kikageraho binanirana gifunga. Umuntu wese ufitemo amafaranga meza atyo agomba cya kigega cy'ingwate kigomba kumusubiza amafaranga ye. Hanyuma urengejeho ntabwo ari ukuvuga ngo arayabura, ahubwo urengejeho niko imvugo y'iki gihe. Oya, urengejeho ikigo iyo gifunze hatangira process yita mu Kinyarwanda babyita gusesa ikigo cyangwa liquidation. Ni ukuvuga ngo ikigo begeranya imitungo yacyo, byari twubashyirwaho umunyamategeko. Umunyamategeko ubishinzwe. Haba hari abantu icyo kigo cyanahaye inguzanyo batarazishyura bose bakishyuzwa. Buriya Kafisonga ntabwo abantu bose bamaze kwishyura, abo bagomba kwishyuzwa. Kafisonga hari imitungo ifite, iyo mitungo igomba kubyazwa amafaranga. Noneho ayo ngayo yo afata igihe kwegeranwa, noneho buri muntu wese wari ufitemo amafaranga ye akayasubizwa. Ariko babandi twavugaga 500 nabahita babihabwa ku ikubitiro. Icyemezo cyo gufunga cya kigo kigifatwa, bareba mwahari bati mwakira yanyu, abo bantu barabarurwa bakahabwa amafaranga yabo. Noneho ya process yo gusesa yarangira, abantu bose bakabona amafaranga bari bafitemo. Okay. N'ubundi ko twavuze inama, abaye kuvuga ati wenda ubwo inama izaba ihari hari byinshi bizavugirwa. Umuntu hano yaratanze igitekerezo ko mwazavuga no kubijyanye no guhuza za sako ku buryo umuntu yajya bikuriza kuri sako ashaka. Ese ubundi bigeze ku bishinzwe ibikorwa tubwira ibintu byigeze byavuzwe kuva kera, ibintu byabayeho
byaranze bigeze ya urakoze cyane ntabwo byanze nta nubwo bigomba kwanga ni ibintu byagiye bigaragara uburyo bikorwa kuko bihuriyeho n'inzego nyinshi zitandukanye ibyo guhuza za sako zo guhuza za sako yaba amiri yaba ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative yaba banki nkuru y'igihugu yaba minisiteri y'imari n'igenamigambi ni igikorwa kinini cyane gihuriweho n'inzego zitandukanye kandi gikorwa ku mugaragaro bisa nk'ibyatinzemo ariko ntabwo turi bubitindeho cyane ahangaha icyo nababwira ni uko ubu tuvugana hari ibigo by'imari cyangwa se imirenge sako igera kuri 10 iri mu igeragezwa ry'iyo ikoranabuhanga cyangwa se iyo system ku buryo mu mpera z'uyu mwaka iryo geragezo ryakozwe kugira ngo barebe ko iyo system noneho ikora neza noneho babone gukora kugera ku yindi mirenge sako yose cyangwa se mu bindi bigo by'imari byose bitandukanye noneho byose nibimara kuba automated cyangwa se bimaze gukoresha iyo system noneho hakurikijeho icyo gikorwa cyo kuzihuza zose kuko igikorwa cyo kuzihuza no kugira ngo bazihuze kugira ngo buri umukiriya umwe ashobore kuba yashobora kwegera ifaranga rye aho ari binyuze mu ikoranabuhanga nicyo kigamijwe so icyo twababwira nuko ku bufatanye n'izi nzego zose nkuko nazivuze n'izindi zitandukanye ndetse natwe twese n'abanyamakuru birakorwa kandi bimeze neza ntabwo twabitindaho ahangaha cyane kuko hari izindi nzego zibikurikirana umunsi ku wundi ubwo nibijya kugera ku musozo tuzabimenya aho bigeze okay hari n'umuntu ugusuhuza ariko ngo umuntu ngo wahaye amahugurwa menshi cyane ambwiye terime ndakoresha ngo uraza kumenya uwo ari we Salomo w'Irusizi ngo muremure ubujyakuzimu Salomo ndamushuhuje niwo amahugurwa niwo mu Bugarama ndamuzi Salomo ndamushuhuje cyane hanyuma reka tugaruke kuri iyi nama noneho yo ku rwego rwa Afurika y'Iburasirazuba mu rwego rw'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba twavuze mu kanya ku munsi ku rwego rw'igihugu uhari ibigo by'imari iciriritse twamaze kumenya ikizavugirwamo kuko abo muzabona na byanze bikunze hari bizavugwa kandi tuzabimenya no mu makuru yacu tuzabivuga hanyuma iyi nama yo noneho ni gatiki wa mugani w'abanyarwanda ati iyi nama yo bije bite murakoze iyi nayo yitwa mu magambo arambuye y'icyongereza ni East African Microfinance Summit ni inama isanzwe ibera muri ibi bihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ihuza abafatanyabikorwa bo muri urwego rw'imari iciriritse baba abatanga izo serivisi baba abagenzura muri za banki nkuru z'ibihugu cyangwa ibindi bigo biba byarashyizweho kugenzura urwego rw'imari iciriritse baba abaterankunga baba babirimo bagahura bakaganira ku bijyanye na microfinance mu rwego rw'uyu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba uyu mwaka rero ni mu Rwanda nitwe turi buyakire nayo izabera ku Kicukiro uhereye ku wa 4 ku wa 5 hanyuma tuganire ku miterere ya serivisi z'imari iciriritse muri ibi bihugu tuzaba twibanda cyane cyane kugeza serivisi z'imari ku rubyiruko n'abagore nibyo tuzibandaho cyane cyane muri iyo nama hazaba harimo abatumirwa batandukanye hazaba bo muri ibyo bihugu duhuriye muri uyu muryango umwe nabo bazaba batangamo ibiganiro hazabamo umwanya uhagije wo kugira ngo abantu bigire ku bandi ibyo bamwe bashoboye abandi babigireho hanyuma nyuma yaho tuhavana ingamba zituma turushaho kugeza serivisi z'imari ku rubyiruko n'abagore numva mu magambo make ari cyo navugaho wenda mugenzi wanjye akavuga ikiganiro ku kindi uko gahunda iteguye biza bipanze bite hazavuga ibiki murakoze cyane nk'uko abisobanuye iyo nama yo ku rwego rwa East Africa iratangira ku wa 4 tariki 21 kugeza ku wa 5 20 ni hirya y'ejo hirya y'ejo noneho twateguye ibiganiro ndetse dushaka n'impuguke mu bijyanye n'imari ku rwego n'ubukungu buraza n'ubukungu ku rwego rwa East Africa ni ukuvuga ngo ibyo biganiro hari ibiganiro bizaba bijyanye no kureba uburyo dushobora kwegera imari
atari uko umuntu ashoboye agombye kugenda yenda akatubye nka Soroma akava mu Bugarama ngo aje mu Bweyeye kuza kureba amafaranga ye ahubwo akaba yayabona binyuze kuri telefoni akayakura kuri bank akajya kuri telefoni cyangwa se akayakura kuri telefoni akayashyira kuri bank icyo twita push and pull. Hari ikiganiro kizatangwa ku bijyanye na digital financial services uburyo umuntu ashobora kugera ku mafaranga ye atabanze kugenda urugendo rurerure. Ngira ngo murabizi ko mu karere hari aho bigezeho mu gihugu cya Kenya aho umuntu ahabwa inguzanyo bataranamubona binyuze ku kuri telefoni bakamuha inguzanyo. Nino nabonye hari za banki zabitangiye ubwo hari n'ibyo bigo mwazanamo izo gahunda cyane byanaca ruswa ubwo kumbwira ngo tanga ngo ayo kwigira umushinga amenya bitapfa kujyamo cyane rwose. Icyo kiganiro kirahari ndetse ibyo biganiro zaba ari bibiri twashaka hari impuguke zatanga icyo kiganiro. Hari ikindi kiganiro no kijyanye no kureba uburyo urubyiruko ndetse n'abadamu bashobora kwegera imari cyane cyane binyuze mu mirimo bakora. Hari rero nk'urugero twatanga aha ngaha hari product cyangwa se ikinyarwanda sinzi product twakoze ku bufatanye n'abafatanyabikorwa yitwa Tinyuka Wigire Munyarwandakazi. Ubwo nagashya mwazanye nagashya twazanye. Hari ikiganiro kizaba noneho kijyanye n'icyo gikorwa kugira ngo n'abandi n'ibindi bigo by'imari bishobore gutinyuka gushobora kuba bakora nabo dushya dutandukanye. Hari ikiganiro kizaba kireba noneho ku ruhare rwa leta n'abandi bafatanyabikorwa kugira ngo bashobore kureba uko urubyiruko n'abadamu bose mu gihugu bashobora kwegera ibigo by'imari ndetse bagahabwa serivisi nziza. Hari ikindi kiganiro kizaba kijyanye noneho no kureba ese ko tuzi ko ubu ngubu imibare itwereka ko 89% y'abaturarwanda bashobora kwigira ibigo by'imari bamaze gukora n'ibigo by'imari iriya 11% noneho yo twayigiraho dute ku buryo byibuze 20 twese tuzaba turi 100% twese twegera ibigo by'imari. Harimo ibiganiro bitandukanye. Ibyo biganiro bizagenda tubitanga ku buryo hari inama nini cyane twita plenary session aho twese tuzaba duhuriye abatumirwa bose. Ni bande mbese abatumirwa ni bande? Twese dushaka kuza Saidi Mutabaruka umuntu uvuye Pfingi mu Kinamba akaza munama. Abazayitabira bamaze kwiyandikisha wenda icyo navugaga ariko abatumirwa n'abafite aho bahuriye n'urwego rw'imari iciriritse muri rusange. Harimo abayobozi n'abakozi b'ibyo bigo by'imari iciriritse, harimo abakozi bo mu nzego zihura nabyo. Twarimo tuvuga wenda nka banki nkuru nka banki nkuru y'igihugu ariko no muri ibyo bihugu banki nkuru zaho zifite aho zihurira n'uru rwego. Harimo abafatanyabikorwa nk'imiryango nterankunga y'abanyamahanga cyangwa lokali ifite aho ihurira no kugeza serivisi z'imari iciriritse mu baturage. Harimo inzego zisanganywe mu nshingano zazo iterambere ry'urubyiruko, iterambere ry'abadamu, abafatanyabikorwa muri iyo nzira yo kugeza serivisi z'imari ku ibi byiciro ndetse n'abafatanyabikorwa mu ikoranabuhanga kuko yari arimo abisobanura avuga uburyo bwa ikiganiro kuri digital cyangwa kugeza serivisi z'imari biciye muri telefone no mu bundi buryo buri digital. Abafatanyabikorwa rero muri izo nzego zose nibo batumirwa muri iyo nama, ni nabo bazaba bayihuriyemo bahana inama n'ibitekerezo uburyo serivisi zarushaho kunoga. Hari umuntu watanze igitekerezo ndabona asobanukiwe cyane. Aravuga ati hello ati thanks for inviting Amir ati sasa ngarutse kuri topic nge personally navuga ko hari byinshi bimaze gukorwa ndetse no kugerwaho. Ibigo by'imari iciriritse birimo gufasha ababigana kwiteza imbere. Ngira ngo mu gihe cyashize ntibyashoboka ko hashira ukwezi hadatambutse inkuru y'uko sako runaka yibwe n'uyiyobora n'ibindi nk'ibyo. Nyaga ko rero Amir nk'uko ibivuze binyujijwe muri gahunda y'imari idahutaza nubwo ubuvugizi bakora byaba birimo gutanga umusaruro ufatika. Nta nibanga ririmo iyo tuvuga ko ubukungu bw'igihugu buzamuka nuko nibi bigo biba bigiramo uruhare. Nashimira rero abayobozi gusambaza ingamba baba bafite cyase bateganya kugira ngo ibibazo byaranze urwego rwa microfinance mu Rwanda mu myaka yashize bitazagaruka ukundi. Ubwo navugira kimwe ku muntu avuze atariko mbona ibigo byaramaze guhinduka nka bet ngo n'umusaruro ku Banyarwanda.
uyu warabishima uraba atakumenya ari umusaraba pe nakoze ngira ngo uwo nguwo turanamushimira cyane nk'uko wari ubivuze ni umuntu byumvikana yuko asobanukiwe arakurikira arabibona umuntu wese kandi ukurikira urebye aho urwego rw'imari iciriritse ruvuye n'aho rugeze ubona hamaze gukorwa ibintu byinshi abantu ni abantu hari igihe harimo abakozi bagiye bagiramo imyitwarire idakwiye bakagira akaboko karekare hakaba abakozi biba ibyo bigo by'imari iciriritse harimo inzego zagiye zigiramo wenda kurangara ariko hagenda hafatwa ingamba muri uko kubaka ubushobozi navuze twatangiriyeho hagenda hafatwa ingamba zo kugira ngo ibyo bibazo biba byagiye bigaragara by'imikorere itari myiza bigende birangira kandi ababikurikirana hafi bagenda bibona natwe ibipimo tuba tubona birashimishije iyo urebye uburyo ubwizigame buri muri ibi bigo bugenda bwiyongera iyo urebye uburyo inguzanyo zitangwa mu banyamuryango mu baturage muri rusange zigenda ziyongera abagana ibyo bigo by'imari bagenda biyongera ubona ko abantu bagenda barushaho kugirira icyizere ibigo by'imari ndetse n'iyo urebye niyo hagize haba ikibazo uburyo kugikemura byihuta ngira ngo biri mu bituma abantu barushaho kugira icyizere ibigo by'imari hagenda hafatwa rero ingamba zitandukanye zimwe ni ugushyiraho amategeko anoze akomeye atuma adaha icyuho n'uwaba afite akaboko karekare kubishobora ahandi hagashyirwaho ingamba zo kugenzura ku nzego zitandukanye haba imbere mu kigo haba mu zindi nzego zikurikirana imikorere y'uru rwego rw'imari iciriritse bigenda birushaho kunozwa ku buryo mbona nta mpungenge abantu bakagize z'uko hakongera kubamo ikibazo kifatika naho cyumvikanye abari hamwe bihereye kuri bimwe navugaga by'uko abantu ari abantu hariho uwo wigisha ukamushyiriraho uburyo ariko kamere ye ikazamubwira ibindi ariko icyo byari bita gutokora ifuku ni gutokora ifuku ariko icyo twishimira ni uko bitakiri henshi uyu munsi abakora hari n'ibyo abantu bajyaga bakora ari ubujiji ari uko batasobanukiwe batahuguwe bihagije uyu munsi icyo twishimira ni uko abarimo bakora muri uru rwego rw'imari iciriritse ubona rwose bagenda barushaho kwiyongera ubunyamwuga mu mikorere yabo hano witwa fise manager wa Sako ya Kinigi ndabona avuga ati Munsurize Jackson ni umuntu w'umugabo unamushimira uruhare bakomeje kugaragaza mu iterambere rya Sako kandi ngo iyo nama barayiteguye cyane kandi zere ko nyine bazayizamo kandi hari ikintu muvuze buriya gikomeye ko abakoramo ubu ngubu ari abantu noneho babijijukiwe bivuze ko ahanyerera inoti baba babikoze ku bushake cyangwa babikoze mu cyayenge nyine kwa kundi ngo basinze ukuntu babika ngahe bakabikura ngahe ibyo bintu murabigenzura nabyo tugitangira mwiriza ijambo kugenzura ariko ijambo kugenzura ni uko twashatse kuvuga cyane cyane ku ruhare rwa miri mu ruhare n'inshingano bya miri ntabwo iryo jambo ryo kugenzura ririmo ariko hari inzego dukorana nka banki nkuru y'igihugu yo ibifite mu nshingano kugenzura ibigo by'imari iciriritse iyo tuje mu masako harimo n'ibyo ikigo cy'igihugu cy'amakoperative gikora nabyo byo gukurikirana imikorere ya za Sako icyo dukora rero twebwe ni ukuzuzanya twebwe ku ruhande rwacu dushinzwe kububakira ubushobozi naho bwa bushobozi butari niba umuntu mu murenge bamutoye bakavuga bati tugire ku nama y'ubutegetsi tugire muri komite ngenzuzi tugire mu kanama gatanga inguzanyo ariko bakamutora kubera ko ari umuntu usanzwe ujijutse baziho ubunyangamugayo ariko adafite ubumenyi twicyo dukora no kwihutira gushaka uburyo wa muntu abona n'ubumenyi twamara kumwubakira ubushobozi noneho
amategeko aba ahari akayakurikiza, abagenzuzi nabo bakazaza, ibibazo bibonetse tugafatanya gushaka uburyo byakemuka. Twebwe ku ruhare rwacu nk'ihuriro ry'ibigo by'imari iciriritse ni ukubaka ubushobozi, cyane cyane niho dushyira imbaraga, tukuzuzanya n'izo nzego zindi zigenzura. Tugana ku musozo, buri wese ndamuha umunota umwe. Jackson, uratubwira ku cyo umuturage yakwitega kuri uriya munsi wahariwe ibigo by'imari iciriritse, umuturage w'umunyamuryango ndetse n'utari umunyamuryango, icyo yabyitegaho. Hanyuma Aimable, mu gusoza nawe uratubwira icyo noneho nk'igihugu muri rusange twazitega kuri iriya nama, kuri iriya mpuzamahanga izahuriramo abo muri East African Community. Dore hano kuri Jackson. Murakoze cyane. Icyo umukiriya, umuturage, yaba ari umunyamuryango cyangwa atari umunyamuryango, yakwitega nuko umuyobozi waje ahagarariye icyo kigo cy'imari abereye umunyamuryango cyangwa se uwo murenge cyangwa se ako karere haturutse, azaba i Kigali afite ubumenyi, yagiye ahaha mu bandi muri iyo minsi 2 azaba amaze hariya, kuko hazaba hari abantu baturutse muri East Africa, mu gihugu nk'icya Kenya. Tuzi ko Kenya ngubu ni igihugu cya mbere muri Afrika ku bijyanye n'iterambere ry'amakoperative, niyo mibare dufite. Hari abantu bazaba bari hariya, bazaba baganira, hari n'ibiganiro bizatangirwa hariya. Numva ngo azavayo agiye guhanga udushya kubera iriya nama yagiyemo. Reka nguhe nk'urugero, hari agashya tuzabasobanurira hariya kajyanye no gutanga inguzanyo yo kurushaho kunoza isuku mu miryango. Ako ni kamwe ushobora gusanga bakabitangiye, nava ahangaha akagera akavuga ati dore hari inguzanyo yo gushobora gutunganya isuku mu miryango yanyu. Ako ni agashya gashobora gutuma icyo kibazo genda gikemuka mu Rwanda. So icyo bakwitega ni uko imikorere izarushaho kuzamuka bitewe n'ubumenyi bazaba bakuye i Kigali. Murakoze cyane. Aimable. Murakoze cyane. Ku rwego rw'igihugu havamo inyungu nyinshi cyane iyo twahuriye hamwe, niyo duhuriye hamwe turi abantu dusanzwe turi mu rwego rw'imari iciriritse baha mu gihugu gusa. Iyo twahuriye hamwe havamo ibintu byinshi, turungurana. Hari ntanze nk'urugero, hari igipimo dukunze kurwana nacyo cyane. Buriya urwego rw'imari iciriritse rugira ibipimo byinshi rugenderaho bipima imikorere yabyo, ariko hari igipimo dukunze kugarukaho cyane cy'inguzanyo zitishyurwa, dukunze gucungira hafi. Iyo twahuye hamwe hari igihe usanga no mu banyamuryango bacu ibigo by'imari bya hano mu Rwanda no mu masako y'umurenge, hari igihe ugira utyo ugasanga hariho ikigo gifite igipimo cy'inguzanyo zitishyurwa ziri munsi ya 1%, 0.0 ugasanga undi ageze muri 10 na kangahe ku ijana. Iyo duhuye hamwe tukababwira tutari ko birashoboka ko umuntu ashobora gucunga inguzanyo neza zikagaruka zose. Iyo batangiye kuvuga bati biragoye ntibishoboka, turavuga tuti kanaka mu kigo cy'iwanyu muri kuri kangahe, ati turi kuri 0.2. Abantu bagahita batangira kumwegera bakavuga bati ubigenza ute, umuntu ushaka kwambura wowe umugenza ute. Nari mfashe nk'icyo gipimo gusa kugira ngo ngitangeho urugero. Iyo twahuriye hamwe abantu barungurana, bamwe bakigira ku bandi, abantu bagahana amakontakte. Noneho ku rwego rw'igihugu rero, iyo duhuye n'ibihugu bindi, iyo duhuye n'abandi bo mu bindi bihugu, hari ibyo twungurana, hari ibyo batwigiraho, ntabwo rero tubigiraho gusa. Hari ibyo batwigiraho hano, ariko natwe hari ibyo tubigiraho. Twavugaga nk'ikintu cya digital finance, gutanga serivisi z'imari biciye mu ikoranabuhanga, muri telefone. Ni ikintu giteye imbere mu bindi bihugu, bimwe muri ibi ngibi duhuriye muri uyu muryango. Kugeza serivisi z'imari ku rubyiruko, hari aho ugasanga bafite modeli nziza rwose bakoresha. Ikagira turateganya rero guhana ubunararibonye, guhana amakuru ku buryo ku rwego rw'igihugu hari ibyo tuzasigarana, ubumenyi tuzasigarana dushyira mu bikorwa hano, n'abandi nabo bakagira ubwo badukuraho bajyana ahandi. Numva ari icyo ngicyo cyane. Murakoze cyane. Hagati mu kiganiro mugeze kuvuga ko muza gutanga contact ku buryo aba bakenera ibindi bisobanuro cyangwa se ubundi bufasha cyangwa se ubundi bwunganizi bashobora kuba bababona. Murakoze cyane. Yanjye ni 0788 88 ubwo ni 84 92 92.
biroroshye cyane Biroroshye cyane. 0784 Yego. 9292 ntiyabihagije buriya iyo umuyobozi sinzi niba ari Ariko ngombwa cyane nabyo ko nta- ushinzwe ibikorwa aba yabonetse ku buryo bashobora kumubwira isaha iyo ari yose. nta n'ikibazo, ntabwo ari ibanga, turazitanga niyo twahuriye nabo mu nama. namwe N'undi mwahita. waba ufite ikibazo mu kigo cy'imari, iyanjye ni 0782 30 51 44. buri 51 44 kuko kuyifata biroroshye ni VIP nabumvise. Ubwo nuko rero ndibwira ko n'igihe tuzabakenera muzaboneka mugatanga ibisobanuro, kuko abantu baba bakeneye kumenya burya ibintu bijyanye n'amafaranga n'imikoreshereze yayo, atari bya bintu byo kuvuga ngo reka mbikuze 10 ry'agakoko wamuga n'ibyo twavugaga, cyangwa hari umuntu wampinze ngo singira akamodoka reka nyasabe nkagure, ntacyo ugiye kugakoza ngo ugiye kwemeza umuntu ugasanga mu minsi ya nyuma mumujeho bajya baba mwamuteye ngo ibigo by'imari byamuteye bije kugurisha utwo yari atunze. Reka tubashimire cyane rero Jackson Aimable, nanjye ndi Angeli Mutabaruka, namwe mwese twabanye, katwizere ko mukomeza kugenda mugubwa neza.